wawe hanyuma witwa nde nitwa Kantengwa Janvier oh Kantengwa Janvier rero gusanga hangaha kuri kino kigo cy'ishuri abantu bagukurikiye bagiye kuri iki kigo cy'ishuri cyitwa cyitwa Kigali Christian School Kigali Christian School hanyuma Christian ndagira ngo abari yutindaho cyane nk'umuntu utumye Christian kuri kino kigo cy'ishuri ikigo cya gikristo nyine nk'uko mubyumva kiri munsi y'umuryango w'ivugabutumwa mu rubyiruko jeunesse pour christ rwanda urakoze cyane none ahangaha hakora akazi ki kuko tugusanze ahantu bashobora kuba basuzumira cyangwa se bashobora kuba bakorera ibijyanye n'ubuforomo cyangwa se n'iyindi nyito waza kutubwira watubwira ku kazi kaba ari akazi uko mubibona nyine akazi kanjye ndi umwefirimiyeri nita ku banyeshuri kandi dufite abanyeshuri kuva muri maternelle tukagira primaire tukagira na secondaire tukagira n'abandi banyeshuri biga ibijyanye n'ubuyobozi bwiza abo bose nyine bari mu nshingano zanjye ndabafasha uburwayi ubwo ari bwo bwose nk'uko twabibabwiye nyine abanyeshuri araza ahangaha kuri clinique ashobora kuza afite uburwayi butandukanye turamufasha ikintu tubasha gusuzuma by'ukuri wenda ako kanya ni malaria kuko niho dushobora guhita dukora test ya malaria tukareba niba umwana afite malaria cyangwa se tukaba twahita tunamufasha ndetse kuko nubwo nababwiye ko ndi umwefirimiye ariko ndi n'umupsikologe clinicien nshobora gufasha umwana mu bijyanye n'amarangamutima cyangwa se mu bintu bijyanye na yaba afite ihungabana iryo ari ryo ryose cyangwa na counseling dushobora no gufasha abana mu bijyanye na counseling Kantengwa urakoze cyane none Kantengwa birasa nkaho bidasanzwe yenda muri mu yandi mashuri mu bindi bigo by'amashuri kuko ntabwo basanzwe bamenyereye ko bafitemo ikigo kiri imbere gikora ubuvuzi bw'ibanze ndagira ngo umpe nk'urutonde abantu bakugana utangiye gukora ahangaha bamenya iki nk'uhaye umubare muri rusange nko mu gihe cy'umwaka ubwo ndabara inshuro bashobora kuza kuko umubare wenda bashobora nk'umwana ashobora kuza nka kabiri mu cyumweru cyangwa se nk'umubare mu gihe cy'umwaka hari igihe abana bashobora kuza ari nk'ibihumbi bibiri ni ukuvuga ntabwo wenda mu banyeshuri bose ariko tubafite ariko inshuro baza umwana ashobora kuza ari uwo muri primaire akaza nk'inshuro eshatu mu cyumweru cyangwa ebyiri nirwo nicyo kigereranyo numva naguha akenshi na kenshi iyo bakuganiye baba barwaye iki akenshi baba barwaye umutwe cyangwa se bituye hasi cyangwa se bafite malariya nk'uko nabivuze nyine cyangwa barwaye ni inzoka kenshi nibyo ngibyo bakunze kugira wareba ugasanga wenda nk'abarwaye nk'inzoka yabikomotse hehe bo abenshi nk'uko twabibabwiye hari abana biga babamo hari n'abana biga bataha abenshi nyine ababamo n'abataha mwese murabafasha yes ababamo n'abiga bataha bose turabafasha niyo mpamvu yababwiye ko mba amahangaha kugira ngo nkomeze no gufasha abiga babamo abiga bataha inzoka ziterwa n'ibibazo byinshi cyangwa akenshi n'umwanda cyangwa se n'ibyo baba bariye bitandukanye umwana ashobora kubigiraho ikibazo akaba yaza tukamufasha wenda hari nakoza nk'ikibazo tujye gusa nk'aho tugiye gusoza akaganiro gato tugiranye ubu n'abakobwa benshi ahangaha inshuro nyinshi nta bantu ntabwo bajya bakugana byibura bagize ikibazo cy'uko bashobora kuba basanganira oya ahangaha ntabwo dukunze guhura n'izo kese nyinshi z'uko twabona abana baza batwite yego none nk'iyo bafite wavuze ko na counseling uyikora nk'iyo bafite ikibazo gikomeye cyane muri generation yabo bageze muri cya gihe cya adolescent cyangwa se adolescent yego ubafasha gute kuko baba bageze muri cya gihe kibi kandi bashyushye ku buryo bashaka no gukora imibonano mpuzabitsina ku buryo hava mu nda zidateganyijwe ahongaho ubafasha ute ahongaho icya mbere yego icya mbere aho ubanza kubigisha ubatega amatwi ukabigisha ukumva ibyo bazi
nawe noneho ukaboneraho kubagira inama bitewe n'imyaka yabo ni bibenfiruansa hanze ahangaha uburyo babayemo na sosiyete muri rusange icyo gihe ugendera ku byo bazi nawe ukabafasha ukabagira inama biratangaje rero kandi nta nubwo bisanzwe kuba ikigo kifitiye bwa ubuzima bw'ibanze ubuvuzi bw'ibanze cyane cyane nk'uko na politiki ya leta y'u Rwanda ibisaba kuko no mu midugudu ubu ngubu hari abafasha abantu kwivuza mu buryo bworoshye none n'icyo wabwira ibindi bigo bidafite ubuvuzi bw'ibanze ibindi bigo ikintu nababwira ni uko nabo batera intambwe yo gushaka abantu babafasha cyane cyane umunasi wabyigiye kuko abandi wenda ashobora kumufasha ariko hari imbogamizi harahagarukira ariko nk'umuntu wabyigiye ubusa ku buryo ufasha umwana uko umwakira ubufite ibikoresho uzi nawe ubwawe gukoresha birabafasha kandi bifasha n'umwana kwiga adahura n'imbogamizi ngo aze ku ishuri umwarimu amwohereze kuko atabashije gukomeza amashuri abona koko arwaye ariko nk'ahangaha mbere y'uko nza twabonaga abana benshi bacikiriza amashuri hagati akaba yaje kwiga ararwaye wenda ari n'ibintu biri gufata igihe gitoya umutica akaba yamwohereza hanze akamwohereza agataha ativuje ariko ahangaha iyo umunyeshuri agize ikibazo turamufasha ashobora gufashwa igihe gitoya cyangwa igihe kinini ariko bigatuma amasomo yadacikana none wenda hari ese iyo umaze kubona imiti cyangwa finanse turayifite dufite imiti y'ibanze nta laboratwari dufite kuko nk'uko nababwiye ndi umwefirimiyeri ntabwo ndi umulaborante ariko hari teste z'ibanze tubasha gukora yego dushobora gukora teste rapide ya malariya dushobora gukora teste de grossesse wa mugani mu gihe hari uwo tubona wenda tumususpekta ariko ntabwo izo kese zikunze kuboneka ubutumwa natanga ndabanza kubashimira kandi ngashimira n'ubuyobozi bw'ikigo bwabazanye hatanga ubutumwa nyine ni ku banyeshuri cyane cyane nk'uko twabibabwiye turi mu gihe cy'itangira abanyeshuri nabo ndabifuza ikaze kandi no kutugana twiteguye kubafasha muri byose urakoze kantengwa tugira n'ibindi bintu by'ibikorwa twagiye tuhakorera tukaboha amasaro bakadufasha kubona abakiriya mbese bakadufasha mu bintu byinshi bakatwakirira n'abana bariga ibyo by'amasaro ubu tubikorera mu rugo kuko akazi kamaze guhagarara twagiye tugenda dukorera mu rugo ariko iyo babikeneye baraduhuza tukaza tukabimurika dusibye ibyo by'isuku ni ibihe bindi mukorana n'ikigo byatuzanye ni abana bacu bakiriye kuko abana bacu biga ku buryo bwo gufasha barabafasha bitatu ubwo mufite abana bangahe biga bafashe njyewe abanjye ni batatu aba bandi se hari n'abandi bana benshi b'abantu benshi twagiye dukorana hariho n'abandi batari muri twebwe kandi nabo bafashwa abawe babafasha abana banjye babafasha kwiga barabagaburira saa sita niyo hagize nk'ikibazo nk'ubwo cyane ku bikoresho byo biba binahenze baradufasha tukabyishyura buhoro buhoro uko ubushobozi bwacu ubundi uri umukristo uri umuyisilamu ngenda umuyisilamu ntabwo bacagura ngo bavuge ngo uriya ni umusilamu cyangwa uriya ni umudive bafasha buri muntu uwo ari we wese mbese ubundi twebwe bahita eseka ariko ubundi ni jeunesse pour christ ni ukuvuga ngo nk'umusilamu ni igiki wavuga ku bajeunesse pour christ ni abajeni ba kristo aba bajeni ba kristo ni igiki babavugaho iki kigo bagufashije ku buryo nawe bamfashije mu buryo bushoboka kuko mbere na mbere nari ndi umuntu usa n'uwigunze n'uwihebye ubu ndi umupfakazi icyo gihe nari mfite abana kandi abana banjye badashobora kwiga bafasha mu buryo bwo kubona amafaranga yo kugira ngo abana banjye bwite bige abo bandi ni abana ba famiye yanjye batishoboye nabo babakiriye kubera njyewe
ubwo abana abo bana tubana nabo mbana nabo baraza nabo barabanyakirira nabo babasira mu ishuri barabakira rwose nta kibazo ariko ubwo badufashaga no mu buzima busanzwe ku buryo bwo kubona nk'amafaranga ko twatangiye tunakora baduhemba kandi tunakorera ibyo by'umushinga wacu twakoraga amasaro mu mapuro ubu nabyo nazanye ngo mbibere bavuga nimero yawe ya telefone 0 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8 1 7 8
mu biganiro uhurira n'abantu ukumva ikigo gishobora kuba suitable kuri wowe cyangwa ukumva ikintu kikuryoheye cyatuma wenda uburere bw'umwana bumera neza rero iki kigo nakibwiye n'ababyeyi bafite abana hano bambwiye bati nyamara iki kigo cyazafasha umwana wawe gutera imbere iyi niyo mwana nzanye niba urangije turonko kwabwira ibya Yesu Kristo kandi twafashe ngo kuri mu matorero ya Kristo abegereye hanyuma muri ibyo byo kuba byo kubigisha iby'ijambo ry'Imana tukaba tugamije ko mu kubazamura bavamo abayobozi beza abayobozi rero bashobora kuba abayobozi umuntu turavuga ngo yiyobore ku giti cye amenye ashobore kumenya uko yiyobora birumvikana ayoborwa n'Imana ashobore kuyobora urugo rwe abubatse ingo ashobore kuyobora muri community aho atuye n'izindi nzego ashobora kugeramo zimusaba kuba umuyobozi bidasaba wenda necessarily umwanya ariko kumva aho ari agomba kuhagira umusaruro kandi uwo musaruro ukaba umugisha ku bantu ibyo dusanga mu kubahugura ari ijambo ry'Imana binasaba muri uko kwategura nk'abayobozi ko n'ibijyanye n'uburezi tutabyirengagiza bifite uruhare rukomeye cyane mu kugira ngo tuzamure abayobozi b'uyu munsi n'abejo ari mu itorero no mu gihugu icyo kiraho hanyuma hazamo n'ikindi twaje gusanga abana batabonye uburyo bwo kwiga mu ishuri ryiza cyane cyane bavuka mu miryango y'abakene uwo mahirwe yabo yo kugira ngo bivane mu bukene ntabwo ari menshi cyane yego hari abantu batabonye uko biga bimenuje bakagira uko bishoboza mu buzima ariko uburezi twasanze ari nayo inkingi ikomeye cyane mu kubafasha nabo rero twahisemo kubishyiraho ishuri
bigize bya gikristo bifasha abana kugira uburere ndetse n'ubumenyi ubumenyi bwa ubumenyingiro byabase ibindi bituma ubwa bashobora kugira icyo bimarira kandi bakagira icyo bamarira igihugu cyabo n'ituro ryabo muco ni ikintu kinini cyane ariko abaho n'imico mibi hakabaho n'imico myiza ariko icyo mushaka kuvuga numva ari umuco mwiza umuco mwiza rero icya mbere cyo tukura ku muremyi wacu ariyo mana yacu ikintu rero ipfundo rya mbere ni kubamenyereza kubaha imana kandi imana iravuga ngo ntushobora gukunda imana cyangwa se kuyubaha utubashye mugenzi wawe udakunze mugenzi wawe muri kumwe ibyo turabikora bivuye mu ijambo ry'imana ariko noneho n'umuco wa kinyarwanda bwawo ufite indangagaciro nziza tubatoza ndetse ariko ntitwirengagiza ko n'imico y'ahandi harimo ibyiza byayo ari naho tugira no kubasangiza ku mico mu mwaka ushize bagize igitaramo cy'umuco wa East Africa aha abana bose bagerageje kumenya atari ukubyina gusa kureba imyambarire ahubwo no kujya mu ndangagaciro z'iyo mico y'Abanyafurika bakomokamo bakareba uko bimeze hanyuma rero ibyiza tukabikuramo tukabibigisha ibibi tukababwira za kirazira no kubyirinda ariko ibyo byose igikomeye cya mbere ni ukubaha ijambo ry'Imana cyane cyane ku ijambo ry'Imana avuga ngo menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo azarinda asaza atarayivamo noneho abanyarwanda bakavuga ngo igiti kigororwa kikiri gito twebwe hano rero uburyo tunabibatozamo ubuzima twebwe tubayeho uko dusabana n'abana uko tukora isuku uko tubahobera uko tugirana urugwiro nabo turashaka mu byo kuba imvugo gusa ahubwo imvugo ibe ingiro ibyo rero ni ubuzima nacyo dutoza abakozi bacu cyane cyane ko tubarukwita baturutse mu byiciro bitandukanye noneho nabo dushyiramo imbaraga cyane kumara umwanya munini dutoza abarimu ibyo bintu no kubamenyereza noneho nabo bakabishobora kubihereza abana kuri bo babana nabo buri munsi